nagira nkumvisha ukuntu umuntu azi n'ukundi akanamuzi nuko yanapfuye. Umugore yasanze umugabo we yagiye gusambana yarwaraga pressure. Yego. Inde bayirwaraga umugabo. Yego. Umugabo yari afite pressure. Noneho aragenda ajya gusambana muri hoteli n'umukobwa. Yego. Amira imiti. Imiti niba sinzi ikibazo ntabwo namenya ukuntu byagenze. Noneho imiti arayimira hanyuma uwo wagombaga gukorana ibyaha araza hanyuma ahageze asanga umugabo yapfuye. Ngaho da. Uburyo bwonyine bwo kugaruka uburyohe bw'urugo. Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show. Mbifurije ibihe byiza, mbifurije amahoro y'Imana aho muherereye hose. Nyagasana akomeza abahire, akomeza ahire imirimo y'amaboko yanyu. Nkuko bisanzwe rero kuri Host TV Show tuba dufite ingingo zitandukanye tuba turi buganireho n'abantu batandukanye. Nubwo uyu munsi turi kumwe atari ubwa mbere tumwakiriye, amaze kuba umusanga hano kuri Host TV Show. Ikaze na none. Urakoze cyane Rose, Imana iguhe umugisha cyane. Amen. Ndashima Imana ko twongeye kubonana, ndagushima Imana ko yabanye nawe, ndashima Imana ko nanjye yandinze, ndashima Imana ko yabaye mu ruhande rwacu. Amen. Impamvu ushima Imana cyane, hari igihe uherukana n'umuntu ntimwongere kubonana cyangwa se ukumva ngo umuntu yararwaye, ukumva se ngo umuntu yarapfuye, ariko ni ukuri Uwiteka Nyiringabo yarakoze kuturinda. Yego. Yarakoze kutuzigama, yagize neza. Ndashima Imana ko ngiye kuza hano uri amahoro, ukiri muzima, ukiri mwiza. Uwiteka Nyiringabo nahimbazwe. Amen. Uri umubyeyi, wowe umaze imyaka irenga 20 mu rugo, wabonye byinshi, wanyuze muri byinshi, wamenye, waganiriye na benshi, wagiriye na benshi inama. Ni ikihe kintu mu by'ukuri ubona gituma umuntu uvuga ko yakunze undi ashobora kugeza igihe bamara n'imyaka 20 nk'iyo mumaranye irenga 20 hanyuma ukumva ngo yakuzinutswe? Umuntu wakunze umuzinukwa gute? Haba habaye kiba byagenze gute? Satani ni umwanzi, ni umwanzi ku kigero gihambaye cyane. Abantu ukuntu turemye mu buryo butangaje, kandi abantu turahinduka roho. Ikintu nabonye kidahinduka ni Imana yonyine. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ntabwo ari umwana w'umuntu ngo ubeshye, ngo nta nubwo ari umwana w'umuntu ngo yicuze. Ariko noneho icyo tugomba kumenya ni uko abantu tubana nabo natwe ubwacu turahinduka. Ubana n'umuntu mukabana mukundana. Yego. Igihe cyagera umuntu akanwa kavuyemo ndagukunda kakavamo ndakwanga. One bishobora guturuka kuri we nyirubwite. Abantu bararagukwa ubwo akaba yaraguhara yataragukunze, akaba yaraguhara yataragukunze. Urabyumva? Umuntu akaguhararukwa bitewe n'undi muntu yabonye agaharara. One mugakundana, yenda n'urugero muri abakene. Urabyumva? Mugakundana muri abakene, hanyuma igihe cyo kugera mu bwami bwanyu bwiza akabona kuri umugore utamukwiye. Wabyumvise? Yego. Kandi wari umukwiye mbere. Wari umukwiye mbere. Nta kintu mwararuhanye, mwarakoze ibishoboka byose, hanyuma igihe kikagera akajya kubona akabona ngo ntabwo umukwiriye. Yabonye abandi b'abasirimu, abona abandi bize. Nyamuneka uko ari warabigizemo uruhare kugira ngo abo uwariwe. Niba ari ayo mafaranga mwarayakuturanye, mwarayashakanye. Yego. Yamara kubona ubwo rero ndavuga nko ku ruhande rw'abagabo, ndaza kuvuga no kuri twebwe. Ubwo niba ari umugabo, abandi bakamujya mu matwi bakamubwira yuko umugabo wabonye amafaranga adatunga umugore umwe, uwo ni umwanzi. Satani yarinjiye. Wamuhaye amatwi, warayamuteze, yarinjiye. Kandi kumusohora ntabwo byoroshye. Ibyo bishoborwa n'umuntu wamenye Imana, ufite agakiza katavangiye. Agakiza niko kabasha kugukiza akajagari k'isi turimo, gashobora kukumarira irari ry'ubusambanyi ukanyurwa n'umugore washatse. Bitari ibyo, abagore beza n'abakobwa beza barahari, haba mu gihugu, haba no hanze yacyo. Baranavuka buri munsi. Nanjye njya mbareba nkavuga ntayiga mwana Yesu Nyiringabo, mwana urarema we.
ukabibona ukavuga ngo mana uhabwe icyubahiro kubwe imirimo byawe urabyumva uwo mugore umugabo akamureba akavuga ati no ngewe ntabwo urwego ngezemo ari ubwo gutunga umugore umwe iyo haje mukumva kudatunga umugore umwe tayari wa wundi abaye aba expired niwe waragize umugisha wo kubyara muri urwo rugo ubwo ikintu sigaranye muri urwo rugo n'abana nakugirira neza nta kwake n'umutungo mwashakanye ngo uhereze usoreke ariko ni ha handi ha musoro nubundi murapasura mu buryo bugaragara cyangwa se butagaragara wa wundi wamukunze nta kindi kintu yamukunze yamukunze ibyo afite urabyumva ako ni agace gatoya kubaga yego hanyuma kuri twebwe abagore hari igihe ushakana n'umuntu ugashakana n'umuntu ugashakana n'umuntu mukundana mu rwego rwanyu hanyuma igihe cyagera imana ikabagirira neza ikabagirira neza mukabona imibereho mukabona amafaranga yego warangiza wakireba ukumva ntago gikwiriye wa mugabo washatse ni ukuvuga biri ku mpande zombi biri ku mpande zombi umugore akavuga ati jyewe ntabwo uriya mugabo tugikwiranye wano arashaje ntabwo azi ko nimumushajishije nawe arimo n'umuruhu urimo nibyo bashakanye byose babishakanye ni ku muruho nta kintu muri nasi ubona cyoroshye ntabwo wapfa gutoragura urutunanye ntabwo bishoboka urumva uwo muruho mwarawusangiye hanyuma wowe ubonye amafaranga ubonye abagabo batoya cyangwa se abasore batangiye kukubwira kuri mwiza batangiye kukubwira kuri mwiza hanyuma bakubwiye ko waberewe wambaye neza wa mugabo yashatse amafaranga yararushye urabyumva ntagifite umwanya wo kuvuga ibyo ngibyo ufite abandi barimo kubikubwira ukavuga ngo ha niba uya adashobora kubivuga mfite abashobora kubimbwira ibyo nabyo bikazana umuzi wo gusharira mu rugo ugasanga ntabwo ibintu bikiri ku murongo umwe umugore yigize umwana kuko bamubwiye ngo arasa neza kuko bamubwiye ngo araberewe kuko bamubwiye ibyo bintu biri nonsense ibyo ngita nonsense kuko ntago ari ikintu gikwiriye gusenyera umuntu ufite ubwenge nyamara wumvemo ibintu twabonye iby'imana yaturonkesheje twabonye ntago ari ibituma imana yacu igibwaho n'umugayo ni ibigomba gutuma izina ry'imana rihabwa icyubahiro kuko nta na kimwe ngo dufite tutahawe niko ijambo ry'imana rivuga ntago ibyo tugomba kubona yaduhaye bigomba kudutera ubwibone no kudutuma dushya hejuru ahubwo tugomba kuyishimisha ibyo yaduhaye tukayiramya no mu butunzi bwacu yaduhaye kuko ubutunzi ngo bujya bwitera amababa yego ese nibibana imuntuje uyu munsi ni iyihe mpamvu bintera ubwibone ahubwo aho byagatumye jyewe ubwanjye mbishimishamo imana nkabikoreramo imana nkabifashamo impfubyi n'abapfakazi izina ry'imana rigahabwa icyubahiro abantu barahararukwana abantu barangana aba yaragukunze mu by'ukuri cyangwa mugana aba yaraguharaye aba yaragukunze kuko sindi kwibaza ukuntu umuntu yagukunze nyine akagukunze ibyo byose bizanwa n'umwanzi satani urumva satani icyamuzanye ni ukwiba no kwica no kurimbura mu bintu yica atwara n'imitima y'abantu mu bintu yiba aratwiba akakwiba umuntu ariko bigaterwa no kudakizwa bigaterwa no kubana n'abantu batagira ikintu bakungura mu buryo bwo gukizwa ahubwo ubana n'abantu igihe cyose bakwakserera bakubwira kujya ahantu utega amatwi z'ibiganiro bipfuye bikojeje isoni bidafite ikintu bikungura mu buryo bw'ubugingo ahubwo bikumunga niba ushobora guteranira mu ibara buri munsi hanyuma ukambwira ngo ukava ku itariki ya mbere umwaka wose ukarangira umwaka wose ukarangira ikintu cyose buriya ni akamenyero ikintu cyose ubayemo nicyo kikugira uwuriwe izo nkuru izo nama urabyumva noneho bakagupika ukuzura ukuzura igihe cyose uzamara igihe utajya mu nzu y'imana nta mwuka w'imana ukurimo nta ndangagaciro kuko nta kintu kikubwira ngo sigaho jyewe igishobora gutuma mba jyewe hakomeza kuba jyewe njya mu materaniro kugira ngo ntashobora gukamuka mpure na bene data duterane umwete wo gusenga tubwirane zaburi nshya n'ibihimbano by'umwuka tuvugane iby'uru rugendo turimo
tubivugane kenshi gashoboka igihe cyose uzamara utari kumwe na beneso mudatera n'umwete wo gusenga no guterana urakamuka ukuma none se ntariho abantu ibyo bintu bibaho kandi bajya no mu materaniro barahari cyane nibabandi twavugaga bajya gushaka address yo kubeshya no kwishushanya urabyumva no kuvuga ngo jyewe shobora kuzanira ikibazo umugabo wanje cyangwa nawe ubwaga shobora kukinzanira kaba nabe impamvu cyangwa nawe akaba impamvu urumva yo kudakizwa ngo abantu bakizwe neza abantu bakabeshyana noneho ugasanga hari n'ikintu gishobora gutuma jyewe nkora kigatuma umugabo nzinukwa sinshobora guhinduka kuri kamere urabyumva muca inyuma ndasinda yego ndi nshabiranya urabyumva no kwiba mbibonye nakwiba urabyumva nta mbuto z'umwuka ufite muri wowe yego ubuntu bana nawe wamubereye ikigeragezo uru rusyo yego yarashobewe icyo gihe uwo muntu mu by'ukuri udafite kwihangana kubumana ikintu cyoroshye ni ukugenda yakumva Rozi yamubwiye neza urabizi iyo umuntu amaketinga ni customer care niba ukora customer care biragusaba izindi mbaraga azagenda kwa customer care urabyumva ubwo rero hanyuma wowe usigare na ya mico yawe undi nawe nakugirira ubuntu azajya aza kureba abana hari ibibazo bizanwa n'umwanzi yego twese umwanzi niwe ubigiramo uruhare ibibi byose bituruka kuri we yego ariko hari igihe twizanira ibibazo natwe ubwacu yego ikintu gishobora gutuma ubona amahoro ntugishyiremo umwete kandi wende wakizi urakizi erega rozi nta muntu unanirwa kumenya ko yakoze nabi nkawe none se umuntu aribeshya ku giti cye nakubeshya bigakunda ariko nta muntu wibeshya ku giti cye wowe ubuze ukuri wowe ubwawe ubuze ukuri ko ibiriho wibwiza ukuri bigakunda nawe ubizi yuko udashobora gushukana n'umutima wawe ngo bikunde urabyumva igihe cyose udashaka guhinduka kuri kamere uziteza ikibazo giteza n'uwo mubana ariko ntabwo bikwiye ntabwo bikwiye kuko mu bintu Imana yaturemeye kugira ngo buri muntu abere umunezero mugenzi we iyo tutabikoze gutyo tuba twahushije intego y'Imana yaturemeye kuba ubwo wari urimo kumbwira ku bagore abagabo se bo niki kintu bashobora gukora gituma nyine abagore baba bazinuka erega cyangwa byose ni bimwe byose ni bimwe urumva ari ubwo businzi urumva ari ibyo bigare urabyumva umuntu akanga kubivamo ngo ari kumwe n'abajama urabyumva akabana n'abajama ubanye n'abajama uri umusore ubanye n'abajama uri umugabo wubatse ubanye ni ibintu wanze kuvaho urabyumva abo bajama si nkubujije kubabamo kuko n'abarokore rwose tubaho mu buzima bwiza kandi buryohewe yego buryohewe ariko ukabuzi ngo ese ni ibihe biganiro bishobora gutuma binyubaka nizihe nyungu mbehe ibyo biganiro inyungu bizana mu rugo rwanjye ni izihe noneho mugenzi wawe yagerageza kukubwira atariko aha hantu ndabona rwose ukwiye guhinduka kuko njyewe biramvuna uti njyewe ntabwo ibyo bintu rwose mbyumva na gatoya wenda njye wenda mubwira ko icyo kigare wenda nimba ari cyabo bajama n'ibyo wenda kimubangamira urumva niho hantu nkura inama niho hantu nkura ubwenge niho hantu urabyumva ibyo bikaba kenshi noneho ugasanga igihe cyarageze umuntu yarambiwe mugenzi we akageza akaza atamubona mu ishusho nziza amubona muri ya yindi yo kuvugana nabi ibyo bintu iyo bibaye kenshi bikirunda kenshi nta kindi kintu kivamo ibintu birabastinga urumva imibanire mibi igatangira ubwo ngubwo ariko ni ukuri ni ibintu tudakwiye kugira nk'abantu kuko nta kintu cyitwa inyungu yo kubana nabi niba hari ikintu kivuna ni ukubana nabi niba hari ikintu kivuna ni ukubana nabi ushaka umusaruro urimo ukawubura ni ibintu bikuza amahoro ro ikintu kitaguha agakiza ntikiguha amanezero yewe ntikiguhe n'amafaranga icyo kintu gishaka hiki ikintu gishobora gutuma umuntu abana nabi n'undi ukumva yuko igihe cyose wabana nabi na mugenzi wawe noneho ukumva yuko waruhukira ahandi ndi bugende nkabona undi muntu mbwira neza nkumva ndaruhutse ndurutse yesu nyiringabo kaba kabaye none se ariko ngende kumva uruhande rumwe umuntu ashaka no kumwumva nimba uri kumwe n'umuntu udashaka kukubwira neza
kumugani kujya gushaka kandi umuntu wundi kubwira uri buze kuzakukwakira neza iki mu byukuri aba bon simbizi nyine wo byumva ngote yakagombye kubyitwara amati tuvuge wenda bibiliya idusaba kwihangana kuko ni impano y'umwuka idusaba kwihangana ariko ni kwa kwihangana guterwa n'urukundo rwanyarwo urukundo rutari urumama iyo ukunda umuntu uramwihanganira yego ukamwihanganira ukamwihanganira ari nakusenga imana ijambo ry'imana ridusaba yuko rikatubwira ngo mwabibutse uwiteka mwe ntimugahwemye ariko twebwe iyo dutewe dushaka kwirwanirira noneho tugashaka kwirwanira no gusenga tukabireka yego no kwibutsa uwiteka tukabireka kandi ni isezerano yaduhaye yaratubwiye ngo mwabibutse uwiteka mwe ngo ntimugahweme ngo ntimukamuturize twebwe tumwibutse yego ariko usanga twarabiretse kubera iki kwihangana kwa ntako bibiliya ivuga ngo mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe abanyehirwe hari igihe wihangana warangiza ukarwana intambara kandi ukayinesha yego uwo muntu uri mu bintu nk'ibyo ngibyo ajye yibuka yuko atari we wenyine icyo kigeragezo kiriho ajye yibuka yuko hari abandi barwanya iyo ntambara kandi bakayitsinda nikunanira ubwo no kwihangana kwawe guke cyangwa se uzagutsinzwe ariko hari ikintu umuntu hari igihe umuntu akunanira hari igihe umuntu akunanira ukihangana ukagerageza ariko ukabona hasigaye kuva mu rupfu kamanika amaboko mbese ndubwa mbwane ndibaza iyo bazimutse umuntu mu byukuri hari garuriro cyangwa biba nyine uba wazimutswe waragerageje warihanganye wakoze ibiki n'ibiki ndibaza kugira ngo ubyere kuri icyo kintu kitwa ngo naramuzimutswe urazinukwa ariko nimba ashaka kujya ku mugabo w'Imana abantu b'Imana bagira imbabazi kuko ujye wibaza ngo niki gituma Imana itarakuzimutswe iyo wihereye kera ukigeza uyu munsi niki cyatumye Imana ikwihanganira kugeza uyu munsi wa none ese ni imibanire yawe ya neza yawe nayo ikintu cyatumye Imana ikwihanganira ni iyihe mpamvu wowe utashobora kwihanganira mugenzi wawe niba ugize amahirwe ukabona agarutse ahindutse yego ugize amahirwe ukabona arahindutse aragarutse mwijuru impundu zavuga ariko iyo mpano yo kwihangana ifitwe n'abakeye ibyo ngibyo wenda iyo mpano ishobora no kugirwa n'abantu tuvuge basenga ariko mu bantu badukurikira ntabwo bose basenga kandi ashobora kuba atajya guterana ashobora kuba atagira gute ariko wenda akaba afite izindi ngeso nziza muri we ku buryo zishobora no umuntu udasenga ariko nawe kandi ukeneye kugira ngo iyi mesaje imugereho ntabwo turi kubashishikariza kutajya gusenga bajye bajyayo ariko kandi harimo wenda bisaha yabo itaragera kugira ngo bajye ariko kandi nanone bakwiriye no kubaka ingo zabo zikaba nziza wowe yagaruka mu buryohe bw'urugo rwe gute nimba yari yarazinutswe mugenzi we ni gute sho uburyo bwonyine bwo kugaruka mu buryohe bw'urugo ni Imana yonyine yabugarura ro nta kindi kintu gishobora kugarura umuntu wazinutswe undi yego urabyumva usibye gushyira ivi hasi wa muntu wumva ukimufitiye imbabazi utaramuretse kuko hari igihe ugirira umuntu imbabazi zikavaho zigashira burundu zigashira naho wamusanga mu muhanda ugatambuka ayi kayumba ari umugore cyangwa ari umugabo wawe ari umugore cyangwa se ari umugabo urabyumva kare hari umuntu wandereye inkuru ukuntu umugore yasanze umugabo we yagiye gusambana yarwaraga pressure yego inde bayirwaraga umugabo yego umugabo yari afite pressure noneho aragenda ajya gusambana muri hoteli n'umukobwa yego amira imiti imiti niba sinzi ikibazo ntabwo namenya ukuntu byagenze noneho imiti arayimira hanyuma uwo bagombaga gukorana ibyaha araza hanyuma ahageze asanga umugabo yapfuye ngaho da noneho ubwo icyo nshaka kubwira nagira nkumvisha ukuntu umuntu azina ukunda akanamuzina uko yanapfuye umukobwa kugira ngo niba yararebye muri telefone agahamagara umugore w'umugabo w'agacaho akanyanyumba akigendera umugore yaraje ngo ageze aho ngaho ikintu yakoze amubonye we yafashe imodoka yari iri muri parking atwara imodoka arigendera ndakwingenze ntiyajya kureba umugabo we ntabwo yagiye kumureba ukuzina ku muntu kanamuzina uko yanapfuye yawe amusigaho yatsa imodoka aragenda
urumva ubwo nyine byabayeho nawe urabyumva nyine yego umuntu aba yazinutse kundi hari igihe umuntu umuzinuka ariko hari nabihangana kugeza ku mperuka akaba yaza akahamusanga akamworosa agahuruza bakamugurura bakamugurura bakajyana umuntu muri morgue urabyumva yego ni umuntu gukorwa n'isoni ugakorwa n'isoni n'umuntu yapfuye uzina umurambo bwa ukorera isoni ya miss 40 ni kwa kundi imana ikurwari kurwaje hanyuma ibyawe umunsi umwe bikazashyirwa ku mugaragaro bose babireba hari urupfu rubirurenze kuvuga yuko bakuye intumbi y'umuntu nyiri urugo muri hoteli kandi umugore atarabizi atarazi atarwe bari bafitanye gahunda ariko ikintu cyose kimara kajagari niba imana yatugiriraga neza ikatwongerera abakizwa yego ikatwongerera abakizwa nicyo kintu cyadutabara abantu bagakizwa abantu bagahinduka abantu bagahindukira iminsi uri kuri inosi ukavuga ngo mana ndakwinginze ngire umumaro mu gihe gise nk'iki yego ubere igikoresho kizima kigufitiye umumaro umuntu akabana n'undi mukabana mu mahoro yego uzi ko hari igihe umugabo apfusha umugore cyangwa umugore agapfusha umugabo ukumva n'umuntu uruhutse utuye nk'urusyo ugahura n'umuntu yarapfushije umugore ugasanga nta nubwo yigeze ahonga ku maso ndakakubwira nta no guhonga ku maso umuntu yarapfushije yarakurubutse umuntu ntiyigeze ahonga ku maso yapfushije nyina w'abana be ariko ashwi nta kindi byari bimubwiye neza aragukize aragukize cyangwa se n'umugore bikabukonguko ariko ntago bidukwiye Imana yaturemeye kugira ngo tube abafasha babikwiriye. Ituremera abatware niko ijambo ry'Imana rivuga. Na abatware natwe tukaba abafasha. Birakwiye yuko dusohoza icyo Imana yatuvuzeho cyuko buri muntu agomba kunezeza mugenzi we. Yuko iyo tutanezezanyije buri muntu aba ahushije intego Imana yari ifite imurema. Hano nasomye ijambo karere rantangaza. Timoteo wa kabiri ibice bitatu. Ngo kuko ibice bitatu murongo wa gatandatu ngo kuko muri abo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima bakanyaga abagore batagira umutima urimo urumva ngo baremerewe n'ibyaha batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri birakwiye yuko umuntu yiga ariko akamenya n'ukuri yego nubwirwa wumve hari igihe uzaba utagifite amahirwe yo kubwirwa yego hari igihe uzaba udafite amahirwe yo kumva ukeneye kumva ariko ntubone uko wumva ukeneye ukubwira ariko ntumubone koresha igihe cy'uyu munsi ufite kuko nicyo gihe cyawe Imana yacu ihora iteze ibiganza ihora yiteguye kutwakira ihora yiteguye kutugirira neza ntabwo yita kuri bya bindi byose wakoze yego ngo byose ibihindura umweru bigasana sherege waba warishe waba warasambanye waba warakuyemo inda waba uko bingana n'uko bireshya Imana ntikangwa n'uburemere bwabyo kuko ubabarira ntawe bisaba irakweza ikagutunganya ikakubabarira ukagirirwa neza nayo agakiza n'urufunguzo n'urufunguzo rw'imibereho myiza ariko agakiza kanyako yego kanyako atarako kwijijisha atarako kwambara fime nka yandirimbo yababagabo nibyo tubona mwisi bisaba kwijijisha kwijijisha tukambara fime ubundi tukirega ubuzima bugakomeza mbese wamani wenda turimo tugenda tugana no ku musozo kugira ngo tukure kure ndabizi ko ufite igiterane abantu muze kuza kujya kuri Anglican so ari kubiga mu giporoso twatangiye bizamara igihe kingana iki iminsi itanu uyu munsi ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu dufite abigisha beza ndabagutuye uyu munsi turigishwa na Kanoni ejo tuzigishwa na Kanoni ejo bundi tuzigishwa na Sustain Serukiza azatwigisha iminsi ibiri dufite zigira inshuti ndakubwiye biraryoshye
biraryoshye biraryoshye nuko uza nyamuneka tukivomera amazi azadutunga mu bihe bikoje tukongera guhemburwa n'ijambo ry'Imana ikintu cyose giti ya kitabonye n'amazi kirakama nta kindi kituvomerera twebwe tuvomererwa no guhora twumva ijambo ry'Imana ariko ukaryumva ukagerageza no guhinduka kuryumva ntuhinduka ni nkuko wamena amazi kuri rwaruta ubatakaje umwanya wo kwirirwa ujya hariya kandi wa mugane n'umwanya unahenze ari ugushaka adresse nk'ibyo ngibyo nari ngiye kukubaza wenda ubwo kiri bunatuganishe ku musozo w'ikigano twa turimo tugirana kugira ngo tukurekure tuzashaka undi mwanya abantu mu mukunda ndabizwa mba mushaka umwanya muremure kugira ngo bakomeze bakumve ariko turacyari kumwe n'undi tuzakomeza tubiganireho no ku ngingo nyinshi zitandukanye nk'umukristo nk'umuntu kandi umaze imyaka myinshi cyane mu rugo ubona ari byi donc ni ki cyafasha umuntu kugira ngo mu byukuri ntabashe kuzina kwa mugenzi we n'icyo kintu nihe ntwaro yatuma nubwo umuntu yagukorera ibikomeye nubwo umuntu yakunyuza mu bibi cyane bibabaza umutima wawe yagufasha yakurwanira kugira ngo nyine ntugere ku rwego rwo kuzina kwa mugenzi wawe hanyuma ubwo yende tunatubwira ese ubundi umu abakristo namwe mwemera ko hari igihe kigera umuntu akaba yazina uko bashakanye umuntu yigeze kubwira ko cyane bibaho uzinukwa uramuzinukwa pe umuntu arakunanira arakunanira ugashaka icyo wamukunze ukakibura pe erega nakubwiye ngo ikintu kidahinduka ni Imana yaremeje umunsi ariko abantu Imana yaremye twebwe turahinduka ku buryo wibaza ngo ari kuyu naneti ibaze nkaneti tuzi n'urukunda kunda ngondo mbabarira umwe ibaze igitondo kimwe tugabyuka twumva ngo hawe ngikene mbese urukundo rwandutse mu rwango neza akanwa kavuyemo ya magambo kakongera kagacakiranya mu muriro iyo niyo se dutuye yego n'ukumenya ngo ibintu byose ku bantu kubana b'abantu birashoboka imana yadusabye kwizera ntabwo tugomba kwizera umuntu icyo tugomba kwizera ni imana yaremye ijuru n'isi niyo yonyine idahinduka ariko muri bimwe bishobora gutuma utazinukwa mugenzi wawe yego icya mbere y'ubana n'umuntu uritwararika nkanjye n'urugero kuri ngondo nirinda ikintu cyababaza ngondo yego sibyo nirinda ikintu cyababaza ngondo nkavuga ngo mana nyiringabo uzandindi impamvu yanturukaho ituma ngondo ashobora kubabara akimyoza kubera jyewe akimyoza kubera jyewe nkavuga ngo mana ukindinde ikindi ni ukumenya ngo niba hari ikosa namukoreye ndihutira kurisaba imbabazi kandi ndikuye ku mutima kandi ndisaba imbabazi nihanira kureka hari igihe amakosa aba insubira cyaha ya buri gihe ikintu wakoze uyu munsi n'ejo bundi ukagisubiramo n'ejo bundi ukagisubiramo uko no kugora mugenzi wawe kandi buri mwanya usaba imbabazi yego hariho n'abarira yego kayo akaza karambara hasi rwose kabisa kandi ku makosa ahora ikintu gishobora gutuma ushobora kumaintaininga umubanire yawe n'undi muntu nuko witwararika wowe kugira ngo nshobore usibye na ngondo no kugira ngo nshobore gutindana n'inshuti zanjye yego nuko nitwararika yego nkanga ibyo banga urabyumva nkakunda ibyo bakunda niba ari bizima urabyumva ikindi nkirinda yuko ubuhemu bwaturuka kuri jyewe kandi ikindi nkigora ntabwo uzabana n'umuntu umukunda ngo ntuzigore yego bishoboka ugomba kwigora umuntu niba yagize ibyago ukabana nawe niba yagize ibirori ukamushyigikira niba ari ubufasha bukeneye amafaranga ukayatanga niba uyafite cyangwa se ugatanga uko ubushobozi bwawe bungana ikintu cyose kugira ngo kibe cyiza ni uko kigira iki kigira cyiza ntabwo ikintu cyiterura ngo kibe cyiza ikintu kiba cyiza kubera ko hari ikigira cyiza ariko ukavuga ngo ni gute nshobora kugumana na mugenzi wanjye nkagumana nawe nezerewe kandi anezerewe nuko nirinda ibyatuma bimuzanira umuzi wo gusharira nkareba ibyo yanga nkabimurinda nkareba ibyo akunda nkabimuhata ibyo akunda ukabimuhata none hanyuma nkirinda yuko naba nyirabayazana donc wowe ugakora ku ruhande rwawe akora ku ruhande rwanjye urwa mugenzi wawe nawe kandi mbifatanyije no gusenga imana ibyo byose ukora udafite gusenga imana itari muri wowe utayinginga utayisaba ntago bikunda yego ntago bikunda turi mu isi ijambo ry'imana iravuga ngo igihe turi mu isi dufashe igihe turi mu isi dufashe igihe mu ntambara ntitukibeshye yuko hari paradizo yindi dufite twebwe turi mu isi dufashe igihe mu ntambara yego
niba dufashe igihe mu ntambara rero ntago umuntu intambara yiba maseka ririmba gusa habamo no kurwana kurwana kwacu ntago ari ugufata imbunda n'amasasu kurwana kwacu ni ugusenga Imana ugushyira ivi hasi ni ukwinginga Imana ngo ibitagenda ibishyire hiherezo kandi nibigenda neza nabyo birinde kuko ntago turagera aho Satani atabasha kurasa imyambi nta na hamwe Satani ni ikinyabiziga ntakumirwa yego kayumba nta na hamwe atabasha kugera yego urangara gato we ntarangara wihakonje gato we ntakonja guha imyaka yari yose umaze mu rugo cyangwa cyo cyose uje wumva uvuga ngo niba Satani ataratinye Yesu ari umwana w'Imana wuzuye imbaraga n'ubumana wowe azagutinya miki wowe wowe ngo nuko umaze imyaka 30 ubu twe tukakureba twabanga umuntu umaze imyaka 20 na bura byose abiciyemo nta kintu na kimwe ibyo kuzikwa n'iki kimureba n'ugukanura sigrasi zo mumvura n'ugukanura n'ukuba amaso n'ukwinginga Imana n'ukutarangara kandi ukagerageza gushaka ibyatuma mugenzi wawe anezerwa urabyumva ukamwongera iminsi y'ukubaho hari igihe ubana n'umuntu akagukamura ugasanga n'iminsi yawe ngira ngo Imana yakugeneye umuntu arayigabanyije cyangwa sira nabayibayeho ari kuyibayeho ushinyirije urimo guhandwa n'ibitovu biguhanda ariko haracyari ibyiringiro cyo nkundi Imana yokabyara iyo gihumeka haba hari uburyo bwinshi ibasa guhindura ibintu ikakugiriramo neza n'ukwirinda ku mpande zose kugira ngo dushobore kubana amahoro bibiri iravuga ngo mu rwawe ruhande nibigushobokera ubane n'abantu bose amahoro ni byiza yuko tubana amahoro Imana iguha umugisha amen ikibazo cya nyuma bundi nkurekure hari ikintu wenda gishobora kuba kiri specific kihariye kiba umugore ubwo urambwira yaba ari umugore yaba ari n'umugabo kimwe gikomeye navuga wenda ngo kiri buze kuza kuhagararira biriya bindi byose twavuze gishobora gutuma ubwo reka duhere ku mugore umugore ashobora gukora kigatuma umugabo amuzinukwa burundu hanyuma ubwo uranze kumbwira niba ari n'ikindi kimwe gikomeye umugabo nashobora gukora ku buryo umugore we yamuzinukwa burundu ndagisubiza muri ubu buryo ubundi ibyaha byose ni bibi ibyaha byose birabishye ariko ku muntu wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza ufite imbabazi muri we nta kintu kibi cyagutandukanya n'umugabo wawe yego uko niko nemera nk'umukristo kuko iyo akoze ikintu kibi ugira imbabazi ukamubabarira kuko twemera yuko nta cyaha na kimwe Imana itababarira yego ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa tugomba kwigana Imana kuko turi abana bakundwa nta kintu gikwiye gutuma ntababarira ngondo yego nta kintu gituma atabasha kumbabarira kubera iki kubera karankunda niba nkunda amfitiye n'imbabazi yego ni urugero niba namusanze ku muhanda yasinze ntabwo ari intandaro yo kugira ngo jyewe mwange cyangwa ntandukane nawe muzinukwe burundu icyo nihutira ni ukugira imbabazi yego n'ukugira imbabazi no kumubabarira nta kintu gikomeye gishobora gutandukanya umuntu n'undi yego ahubwo nuko tuba tudakijijwe tuba tudakijijwe nyagukizwa nta mbabazi ziri muri twebwe nta kwihangana kuri muri twebwe akantu kose gakomye kwiba tugasimbuka tumeze nk'insinga ziregetse cyangwa se nko kurasa umwambi kuri gazi wagira ngo wari usanzwe urwaye umuntu ku buryo akora kukavuga ati ndagukize tubonyikira icyo ndibuze kuza kubwira abantu tuvuge so hari umuntu ari kuba warihanganye yarihanganiye ibintu byinshi cyane kuri uwo muntu ku buryo hari cya kindi uvuga uti ahangaha noneho birarangiye hari igihe ibi abantu bihangana ariko ukabona noneho ni bya bintu bigiye kukugeza mu rupfu ikintu cyakuzanira urupfu ntabwo ari ikintu navuga ngo wihangane niba umuntu yarakubitsemo ubwoba mu gihe cyose mu kanwa ke havamo ngo nzakwica hari imbaraga z'ururimi ngo akanwa gatungwa n'icyo kazana uwo muntu wakubitsemo iyo nzakwica ntabwo nakugira inama yo kuvuga ngo urakomeza kumushinyirizaho yego urumva ntabwo ari ibintu donc nzakwica akagombye kuzinura umuntu yagombye kuzinura umuntu kuko umuntu niba yarabivuze niba kwisha utarahunze umuntu yarakuburiye wanze kumva hari uburyo bwo kubuhunza umuntu hanyuma muri ibyo bihe byo guhunga umuntu ukagenda ugasenga Imana hari igihe usenga Imana umuntu agahinduka mutari na kumwe yego mutari na kumwe ukagenda ukayisenga ugasanga Imana yaramuhinduye dufite kesi z'abantu benshi Imana yagiye igirira neza Imana yagiye ihindura ugasanga abantu barakijijwe kubera ko hari abandi babereye imbuto yego ariko imbuto zacu se wakanyagwa bezo zirahari
zahehe ntazihari yego nibibazo ariko haracyari ibyiringiro yego twizeye imana yuko hari kizakora amen message ya nyuma wenda wagenera ubwo abantu ba bari mu ngo ariko batangira urwo rugendo rwo kuzibuka abo bashakanye niki wababwira navuga ngo reka mbasengere reka mbasengere usenge imana kizera kuyuko imana yacu ari imana ihindura amateka amen uyu munsi bibasha kuba bimeze nabi ariko ejo bikagenda neza iminsi yose ntago ihora ari mibi David yigeze avuga ngo hari kurira kwararira umuntu ngo ariko gacya mu gitondo impundu zikavuga imana ishimwe hari igihe rero impundu zijya zivuga hari igihe ibintu bihinduka impundu mu ijuru zikavuga izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro mana data mu izina rya Yesu witeka imana nyiringabo ndagushimye guhaye icyubahiro kuri uyu mugoroba ndakunezerewe uri imana nziza urakomeye urera urakiranuka mana nta yindi mana ihwanye nawe turagushimye uyu mugoroba nyakubahwa tugushimye yuko turi bazima tugushimye ko turi amahoro tugushimye ko wabanye natwe watubereye imana yo kwizerwa wabaye mu ruhande rwacu twarakubonye mwami imana bitari rimwe bitari kabiri watubereye imana yo kwizerwa watubereye imana yo kwiringirwa uwiteka imana nyiringabo nuhimbazwe mwami imana twaganiriye na mwene data hari byinshi mwami imana biruhije ubwoko bwawe ariko uwiteka ikitune zeza nuko kiri ku ntebe y'imbabazi nuko gishoboye nuko kibasha gukora nuko uvuga rimwe gusaba igatungana ndakwinginze ngo mwami imana uvugane na mutima wa buri muntu wese uzareba iki kiganiro uzakireba vuba uzakireba kera afite ibimugoye afite ibimuruhije uri imana yimura imisozi ndumuhamya wabyo yuko uri imana yimura imisozi itabimenye nyiringabima uwiteka mwami Yesu ndakwinginze ngo buri muntu wese umugenderere buri muntu wese umugarukeho urema amashimwe ubatunguze neza yawe uhindura amateka y'ibyanze guhinduka uwiteka mwami Imana igiti kitatewe nawe kirandurwe mu izina rya Yesu rikomeye uwiteka Imana nyiringabo deka mwami Imana ubikorere kwiyubahisha ubwoko bwawe mwami Yesu buhabwe umugisha Mwami Imana turakwinginze hari ibintu byaruhije abantu bawe uyu mwaka wose mwami turagushimira ko wabanye natwe tukaba turimo tugera ku iherezo ry'uyu mwaka ariko nkuko wabwiye data wera ukabwira Paulo akabwira Tito ngo icyagutumye itatumye ngo usige Kireti ngo nukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye ndakwinginze ngo mwami Imana utugenderere ubagenderere ibyasigaye bidatunganye hagati muri bo ubitunganye kuko urashoboye nk'Imana nyakubahwa mwami Yesu twongerera abakizwa udukiza kajagari ka Satani mwami Imana data witeka turakwinginze ngineza yawe mwami ineza yawe ni soko yawe yo kugira neza mwami imana ntigakame ku bwoko bwawe nyakubaho mwami Yesu bongere bakunze bongere bakubone bundi bushya ubikore nk'imana ubikorere kwiyubahisha izina ryawe rishimwe ubwoko bwawe buhabwe umugisha mwami turakwinginze data wera duhe kurangiza umwaka amahoro uzaduhe gutangira uwunda amahoro nyakubaho nyiringabo nitukwambaza mwami imana ujye utwumva uruhura barushye n'abare merewe uramburira ibiganza barwayo bakize wongere kubaka ingo zasenyutse izo zose ziri mu manegeka nyiringabo imana turaguhenda henze ngo kwa kundi wasanye za nkike za zindi zi Yerusalemu turakwinginze ngo nizo nkike wongere uzisane mu izina rya Yesu Kristo yakubaho nyiringabo imana bafite ibyifuzo bitandukanye ibyifuzo byabo bazabana mwami turasenze ngo nabo nabo bibuke ubarengera ubahereza abo zabana kuko mu bubiko bwawe mwami Yesu abagabo barimo abagore barimo turakwinginze ngo mwami Imana ubabahe kuko urashoboye uwiteka mwami Imana data bashomera bibuka bahakazi mwami Imana abantu bawe babone bibatunga bagirirwe neza nawe mu buryo bumwe n'ubundi twagurira imbago twongerera abakizwa udusukira ububyutse no guhembuka muri iki gihugu uduhera igihugu umugisha nyakubaho nyiringabo abacuruza bacuruze bunguke aborora bagwize abahinga bahinge beze mu izina rya Yesu mwami tuvuze umugisha muri iki gihugu tuvuze umugisha ku rubyiruko mwami Imana udukirize abana ibiyobyabwenge mwami Yesu bagenderere uduhera abana agakiza urakoze mana izina ryawe rishimwe
wabene data mwami twabanye baho umugisha kandi ubarinde kuboko kwawe kwiza kubabeho tuzongere guhura turi amahoro kandi mwami imana byifuzo bafite urabizi nk'imana yabo matwi yawe abumve maso yawe barebe wikorere kwiyubahisha nabo bahabwa umugisha nawe urakoze nyiri ngabe imana mu izina rya Yesu rikomeye dusenze twizeye amen bye bye mani baho umugisha.